Umuhanda uri mu gace ka Gasizi ho muri Bumbogo. Aba baturage bavuga ko batuye muri aka gace basanga uyu muhanda uherereye muri aka gace warangiritse ku buryo bugaragara, bakaba bavuga ko ukomeje kubabangamira by'umwihariko mu gihe cy'imvura, kuko ngo utuma hatabaho ubuhahirane hagati y'abaturage bawukoresha. Umuhanda nyine iyo imvura yaguye uba wangiritse cyane, amazi ahitamo ari menshi. Imbere ho hepfo ho hari na ruhurura imenamo, ugasanga imodoka iyo zinyuze mu nzira nyine zigutera ibiziba. Iyo imvura yaguye hazamo ibiziba, ugasanga turimo tugenda nabi. Nubwo aba baturage bavuga ko batahwemye kwizezwa ko uyu muhanda uzakorwa, bemeza ko amaso yaheze mu kirere. Gusa banavuga ko bashyiraho akabo bagakora uyu muhanda mu gihe cy'umuganda, ngo ariko bitewe n'imiterere yawo ngo usanga akazi bakoze kaba imfabusa, kuko wongera ugahita wangirika. Umuganda turawukora, ahubwo kubera ari ikibazo cy'umuhanda w'ibitaka urongera ukagira ugapfa nyine hakazamo amazi. Umuganda turawitabira hano n'abayobozi bacu nta kibazo bafite, turaza tugakora ibijyanye n'ibyo twagakoze, ariko hari ibindi biba bigomba ubufasha. Ikibazo rwose kuva muri 2000 rwose cyaravugwa ko umuhanda uzakorwa, rwose twarategereje twarahebye. Icyo nasaba ubuyobozi ni uko batwihutira kuwukora, natwe tukabona ko imvugo ari ingiro. Ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo uyu muhanda uherereyemo bwizeza aba baturage ko uyu muhanda kimwe n'iyindi iri muri aka gace igiye gukorwa mu gihe cya vuba, dore ko ngo n'inyigo yawe yarangiye gukorwa. Aha twavuganye ku murongo wa telefone n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo Rwamurangwa Steven. Hasigaye gusinya amasezerano, kandi iki cyumweru twatangiye kizarangira twasinye, ngo bazahita batangira. Wa Zindiro, Masizi, Birembo, Kami, Gasanze. Inyigo nicyo cyabitindije, inyigo, amasoko, ariko ubundi bashonje bahisha. Ikorwa ry'uyu muhanda rizajyana na gahunda leta yihaye yo gukora imihanda yo hirya no hino mu gihugu itari itunganye, nk'uko biherutse kwemezwa na Minisiteri y'Ibikorwa Remezo. Debi Console Iradukunda, Royal TV. Umuhanda uri mu gace ka Gasizi ho muri Bumbogo. Aba baturage bavuga ko batuye muri aka gace basanga uyu muhanda uherereye muri aka gace warangiritse ku buryo bugaragara, bakaba bavuga ko ukomeje kubabangamira by'umwihariko mu gihe cy'imvura, kuko ngo utuma hatabaho ubuhahirane hagati y'abaturage bawukoresha. Umuhanda nyine iyo imvura yaguye uba wangiritse cyane, amazi ahitamo ari menshi. Imbere ho hepfo ho hari na ruhurura imenamo, ugasanga imodoka iyo zinyuze mu nzira nyine zigutera ibiziba. Iyo imvura yaguye hazamo ibiziba, ugasanga turimo tugenda nabi. Nubwo aba baturage bavuga ko batahwemye kwizezwa ko uyu muhanda uzakorwa, bemeza ko amaso yaheze mu kirere. Gusa banavuga ko bashyiraho akabo bagakora uyu muhanda mu gihe cy'umuganda, ngo ariko bitewe n'imiterere yawo ngo usanga akazi bakoze kaba imfabusa, kuko wongera ugahita wangirika. Umuganda turawukora, ahubwo kubera ari ikibazo cy'umuhanda w'ibitaka urongera ukagira ugapfa nyine hakazamo amazi. Umuganda turawitabira hano n'abayobozi bacu nta kibazo bafite, turaza tugakora ibijyanye n'ibyo twagakoze, ariko hari ibindi biba bigomba ubufasha. Ikibazo rwose kuva muri 2000 rwose cyaravugwa ko umuhanda uzakorwa, rwose twarategereje twarahebye. Icyo nasaba ubuyobozi ni uko batwihutira kuwukora, natwe tukabona ko imvugo ari ingiro. Ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo uyu muhanda uherereyemo bwizeza aba baturage ko uyu muhanda kimwe n'iyindi iri muri aka gace igiye gukorwa mu gihe cya vuba, dore ko ngo n'inyigo yawe yarangiye gukorwa. Aha twavuganye ku murongo wa telefone n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo Rwamurangwa Steven. Hasigaye gusinya amasezerano, kandi iki cyumweru twatangiye kizarangira twasinye, ngo bazahita batangira. Wa Zindiro, Masizi, Birembo, Kami, Gasanze. Inyigo nicyo cyabitindije, inyigo, amasoko, ariko ubundi bashonje bahisha. Ikorwa ry'uyu muhanda rizajyana na gahunda leta yihaye yo gukora imihanda yo hirya no hino mu gihugu itari itunganye, nk'uko biherutse kwemezwa na Minisiteri y'Ibikorwa Remezo. Debi Console Iradukunda, Royal TV.